Ese ko wariye cyangwa ukabireka? Ariko se uyu mukobwa Mama, ndi kurya. Nabatamutse nko kundi nuza Denise. None se ubundi wowe uje uvuza induru ngo baguhaye imboga gusa, ngo ubugari bari babumazeho, n'ibyo nguhaye urimo urabitamika uwo mugore. Ariko nimundebere we. God have mercy upon us. Bibake, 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 bora bibake irya mwake na buriya bugari, ngo nta bugari bamuhaye, ngo muri salo mwamucuzera. Bimwake, birye, birye, bora birye, birye. Muri kuvuga ngo Nta soni, birye, birye, bora nicyo cyabashobora. Baravuze ngo muri salo ngo ubugari ngo burashize, ngo uyu ngo bamuhaye imboga gusa. Irinda mbise. Bibake, byana, byana, nicyo cyabashobora. Ye, kubita imbwa, kubita, kubita. Akagabo. Nta n'isoni. Hano hasagutse ubugari. Nawe. Nta n'isoni. Oya, ubwo bugari ni ubwa bora. Wowe wa mugabo, urakuvuga ngo ubugari We kagabo. Nta n'isoni, oya, ukuntu kaje. Wagakoba. Oya. Akagabo kagakoba. Ziba, ziba. Reka mfate ikanzu dutonganye bano. Oya, mureke, ubwo bugari ni ubwa bora, mureke bora genda. Nta soni. Gafatwe mbere, gafatwe. Bora bibime, bavuye muri salo bariye ubugari. Bankubise ngo dusangire. Bariye ubugari bwuzuye isiniya. Babitubwiye. Kabya umuriro kageni kamaze gukubita ingoma ukubise. Bora jyana, burye, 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 bora wimukubita, burye. Iyizire mwana, wiyizire, iyizire, ndekura, ndekorera umwana, ndekurira umwana, iyizire bo, iyizire, reka iyo mureke. Ariko nta nubwo ndari ukuntu moto nareshya, ni muremure. Ahubwo se wavuze ukuntu kamutamika agakica? Ufatira umugabo. Kamutamika agakicaye hasi. Iyizire wi, iyizire, wirire bo. Wakabiwe cishwa ngo ajye gukara nta mugabo wakabuba. Nikagiye gukaraba tu. Bangasi. Birukane, birukane. Ibyo ni ibiryo gusa. Birukane. Arye karye. Ubundi bucura baramusigira. Yego mwana we, ye. Noneho mama narya ubundi we kuki ugendana kumvirije? Umva nyine tubivugane basi, nawe nambika kujya wishimye. Gatambikwa nusu bimbere wakara. Asinuka. Ukarabe. Mu buriri ntabwo ndi buze. Njyewe mama arifata ntarye, uri kuza ngo ntabwo ngo wahaze, urangije bone gutambika inkobwa we agashyano. Uratuma ngiye mu buriri. Ubwo wagashwariwe. Uyu munsi ntacyo nkumarira mu buriri. Uzongera kugaruka aha ngaha nzakwica, uba wagashyano we. Eh, okay. Kugira Wagashishwa we. twiyunge nanjye mere neza, mereza. Urumva neza, wagashishwa we, wagashwariwe. Witukana ntamika. Atumvimire nawe. Ngenda kintu kibira. Ko waruheta ariho. Reka nyine twiyunge. Ma ateka ndi twisangire we. Mama arifata akagira ngo aguhereze ibiryo ngo ntabwo wahaze, nawe ntahage, warangiza ukajya kubitamika udushwara. Nyagasani Yezu niwe buhungiro. Jya guhungira kure n'ubuhungiro. Butavogerwa. Utampfira masingerate wabisigiye. Ariko bucura n'ubundi arya inyuma. Iyizire, iyizire, ngwino, ngwino mwana we. Oya, kareke, iyizire. Ubundi se ararya ngo anage? Ese wamanutse we ntumu Agateko nka uri kwasama, wasamishwa kandi ubizi ko mama we yagusigiye ibiryo wanga kubirya, uri kumwereza udusanisani. Nangiza arasama nk'igishwi cy'inyoni. Ariko ubu cyasama dore. Ese wowe wariye ubwo bugari cyangwa ukareka kubutoba? Bahabwa. Ese wariye cyangwa wowe nawe nkabikwaka? Amanjye ndarya gasabirizwe. Ariko se bo, ninga ubwo bugari butamirira icyarimwe. Katabyibuha. Wowe uhora ubaneza ngo ndagusigira buri gihe, buri gihe. Ese wowe wariye? Ariko se bora nawe ni inyongeza nkoni. Uzabyibuhe, njye sinzabyibuhe. Bora asa n'umugore w'inyongeza nkoni ry'ubwo bugari, umuhereza iyo sahani. Mandi kurya. Ese wowe wariye cyangwa ukampa iyo sahani? Eh, mama, reka ngire, reka ngire. Babinyihere. Kandi ibyo karya. Babi. Umva mwana, reka ngire. Tugendere. Babinyihere. Reka munoze, reka munoze, zose reka munoze kamwereke. Oya, mureke, wikomeza. Rimwe gusa, rimwe gusa. Ma wabinyihereye. Iyendere, iyendere, ubanze muhe. Oya bo, jya kurira mu gikoni, wikomeza kuba neza. Nakundi nyine. Rira aho ngaho ye. Kandira. Rira, icara kwako gatebe ngo neza. Hano. Ngaho icara, wowe uraguma banokeshwa. Ese wowe wari kinereye cyabuze ibiryo, kimeze nk'ingurube yicaye yabuze ubwatsi. Ese wariye cyangwa ukabireka? Ariko se uyu mukobwa. Nkaba ndi kurya. Bara ni bene umva. Mpereza ibyo bintu. Eh, kandi Ibiryo bimare. Reka cyangwa urujanga do. Komeza uneza abangaba. Reka cyangwa urujanga. Birye birye, hehe, nkwereke. Oya, reka cyangwa urujanga rwatabaye.